So nizere nyine ko atari ubwa mbere ko duhuye. Ntabwo ari ubwa mbere. So none se bakwita nde? Amazina yanjye nitwa Reyira. Ariera? Reyira. Ndumva ufite akazina keza tu. Nk'uko se bane muri ino minsi urubyiruko urabona ugiye kwitwara. Aha, reka reka, sinakubwira urubyiruko rwo muri iyi minsi, sinzi ibyarwo pe. Ahubwo se wereka ibyo tubireke, ya couple bigeze? Se nkaho uri kumbaza ibya couple, turi gushaka uburyo ki twakora ibyagirira urubyiruko akamaro, nawe warangiza ukazana iby'ama couple. Reka reka. Umva nawe. Iby'ama couple wapi. None se reka nkubwire, sibyo? Abana bigize abantu bakuru basigaye bashaka gukundana. Wowe se uri kwishyiraho ko nkuzi? Wigeze ubona couple Uretse yanjye? kwiyoberanya se, yewe ndabizi. Wigeze nta ariko urigera ubona ndi kumwe n'abasore? Ndabizi. Oya, nubwo nanjye ndi umukobwa, ariko abakobwa muri ino minsi natwe turi kwihariza. Narakubonye. Ryari se? Umunsi ntavuze n'isaha ntavuze, ubwo ko nakubonye. Ntari. Uno mukobwa ameze neza pe. Sha, meze neza bwadanje, nabibonye. Kandi kubona wagira ngo ari muri rwa rubyiruko twari turimo turavuga. Reka reka da, ahubwo ndimuretse. So watubwira urubyiruko rw'iyi minsi wowe ubona rwitwaraga? Yesu we, sha wiruvugaho pe. Urazi ejo bundi nayo ndimo ntembera nyine muri karitsiye, ye kubona mpura n'ishyano ry'umukobwa mara we. Byanshinze, ariko nanjye nariyemeza ati umunsi twongeye guhura nzamubomora nkitayeho iki n'iki. Karabaye. Nzamwasa. Kubomora se noneho ni ukugira ati? Hano mvuze kubomora, I'm sorry. Hano nari mvuze ngo kubomora, I'm sorry, mumbabarire. Nari mvuze ngo nzamukubita ku buryo azikosora hahandi no kugenda bimunanira no kuvuga bimunanira. Ariko ndumva atari wo muti w'ikibazo. Ese umuti Ntabwo- w'ikibazo ni uwihe? Ntabwo kuba wahura n'umuntu ukamukubita mugashinganaho aribyo byakemura nk'amakimbirane mwaba mufitanye cyangwa ibindi bibazo mwaba mufitanye. Mwashaka uburyo ki mwaraganira. Si undi uwo mukobwa mufitanye ikibazo ni iki? Aha ngo ni rya shano ngo Editiya da, sinawumenya. Editiya, Erititiya. Letitiya. Oya. Ko nzi ko umuntu nzi muri zino karitsiye z'iwacu ni Rititsi. Wasanga ari we, wasanga ndi kumwitiranya. Wasanga babaye nka ba bakecuru no kubivuga byakunaniye. Ni izabukuru. Nyine natwe gutyo tubona tukaba turi kugenda twiganirira nyine, turi kureba ku bibazo biri muri runo rubyiruko rwa none, ukabona nyine ibintu birimo biraca muri runo rubyiruko atari sawa pe. Ese ko wabajije izina, wowe witwa nde? Okay, nanjye banyita Patrick. Ko wagira ngo ugira isoni.